muvandimwe reka dushime imana cyane ubwo urukundo rwayo rwinshi koko yongeye kuduha umwanya ngo twige ijambo ryayo tugeze mu gihe gikomeye aho abantu dukeneye kwiga ijambo ry'imana cyane aho muri ibihe biruka dukeneye gucukumbura ngo turebe icyo birivuga turi mu isi y'ibinyoma ndetse turi mu isi igaragaza ubushake ndetse n'ubukaka bwo kwirengagiza ijambo ry'Imana nyamara igihe nk'iki nicyo gihe abana y'Imana bari bakwiye kuryiga bashikamye kuko Yesu ubwe yivugiye yuko ijambo ry'Imana ari isoko y'ubugingo mbere yuko dukomeza reka dusenge Data wa twese tugushimiye uburyo dukunda cyane uburyo uduha umwanya wo kwiga ijambo ryawe kandi uburyo binyuze muri ryo uduhishurira ubushake bwawe uhabwa icyubahiro turagusabye kugira ngo muri umwanya uzu twigishe kandi dusobanurire mu izina rya Yesu Amen. Muri iki gihe giheruka bisa nk'aho abantu bayobye inzira bugomba kuboneramo agakiza. Isi yuzuyemo uburyo bwo kwirwanirira ndetse usanga agakiza ka benshi gashingiye ku kwirwanirira no gushaka kwishakamo icyabageza ku gakiza nyakuri. Nyamara mu by'ukuri nta na kimwe gishoboka cyava muri kamere ya muntu gishobora kugira aho kimugeze. Bibiliya iduha umucyo ukomeye cyane kuri iyo ngingo kandi niyo mpamvu tugomba gucukumbura neza tukareba iki ijambo ry'Imana ryavuze. Iyo dusomye muri Zaburi ya 51:7 haranditse ngo dore naremanywe gukiranirwa mu byaha ni mu mama yambyariye. Uyu murongo urasobanutse neza ugaragaza ko buri wese ukomoka kuri Adamu wacumuye avukira mu byaha kandi avukana ikibazo cy'icyaha. Kuko uyu murongo uravuga ngo dore naremanywe gukiranirwa kandi mu byaha ni mu mama yambyariye. Bivuze yuko buri muntu wese uvuka avukana kamere y'icyaha avukana ikibazo cy'icyaha kandi ubwo adashobora kwikemurira abakeneye umukiza abakeneye umurusha ubushobozi wamukemurira icyo kibazo niyo mpamvu uyu murongo uvuga ngo naremanywe gukiranirwa kandi mu byaha ni mama yambyariye ni ikintu gikomeye umuntu avukana ikibazo cy'icyaha gikomeye kandi gisumbye ubushobozi bwe rero buri wese ukomoka kuri Adamu wacumuye avukira mu byaha kandi avukana ikibazo cy'icyaha ubwe adashobora kwikemurira bivuze yuko akeneye umukiza iyo dusomye amagambo akomeye cyane aboneka muri Yeremiya igice cya 13 umurongo wa 23 Imana ikomeza kuduha umucyo ukomeye cyane haranditse ngo mbese umunyetiyopiya yabasha guhindura ibara ry'umubiri we cyangwa ingwe ubugondo bwayo namwe nuko ntimwabasha gukora ibyiza kandi mwaremenyereye gukora ibibi uyu murongo ugaragaza neza yuko umuntu adashobora kwihindura mu byukuri ko nkuko umunyetiyopiya atabasha guhindura ibara ry'uruhu rwe cyangwa ngo ingwe ihindure ubugondo bwayo ngo niko n'abantu batakwihindura niko n'abantu batabasha gukora ibyiza baramenyereye gukora ibibi ibi ni ibintu umuntu atabasha kwishoboza nubwo yabyihata mabwiza ukuri bavandimwe ntago yabishobora ndetse niyo umuntu abigerageje inshuro nyinshi akomeza kubyihata nyamara mu mutima we nta mbaraga bafite zamuca kuri ibyo bintu burundu ijambo ry'Imana rivuze amagambo akomeye ngo namwe nuko nimwabasha gukora ibyiza kandi mwaramenyereye gukora ibibi iyo dusomye no muri Yeremiya igice cya 10 umurongo wa 23 naho haduhinda ingingo ikomeye cyane iyerekana ko umuntu adashobora kwihindura haranditse ngo uwiteka nziko inzira y'umuntu itaba muri we nziko inzira y'umuntu itaba muri we nibiri mu muntu ugenda kwitunganyiriza intambwe ze ntago biri mu muntu ugenda kwitunganyiriza intambwe ze reka mbabwire mu bushobozi umuntu avukana nta bushobozi bwo kwikiza icyaha ubonekamo nta n'ubushobozi bwo gukora iki reka mbabwire abavandimwe ubushobozi bwo gukora icyiza umuntu abuhabwa n'Imana gusa umuntu avukana kamere y'icyaha kandi avuka abasha gukora ikibi cyose nyamara iyo amaze kumenya ubwenge bwo guhitamo akiyegurira Kristo aba yabasha no gukora icyiza gusa dukurikije ijambo ry'Imana ritubwira umuntu avukira mu byaha niko umunyezabura bivuga ngo mu byaha ni mu mama yangize gute yambyariye uyu murongo ugaragaza neza yuko umuntu avuka akeneye ubutabazi bukomoka ku mana avukira mu byaha kandi ibyo bishobora kuzamurimbuza aramutse atabonye umukiza niyo mpamvu aya masomo yombi dusomye atwereka neza yuko Na narimwe kwijana y'ikiza umuntu yakwigezaho ahubwo ko akeneye umukiza akeneye umukiza icyaha umubashisha kunesha icyaha tugomba rero kurushaho kubisobanukirwa neza ndetse nibyo umuntu yakwishoboza nibyo umuntu yakwihata reka mabwire muri iki gihe abantu basigaye bihata n'ibintu badashoboye abantu basigaye bagerageza gukora uko bashoboye bakiyuwa kuya mbese abantu barumva bashaka kubona agakiza gashingiye kuri bo abantu ubona badashaka ntago bashaka agakiza imana yabahaye
Mu byukuri uburyo Imana yahisemo bubasha guhesha umuntu agakiza, abantu basa nkaho batabushaka, mbese barigerageza. Barigerageza ngo barebe ubwabo ko hari ikintu bakwikuramo kugira ngo baryife birobeye wa mugani. Nyamara reka mbabwize ukuri bavandimwe, yego nubwo agakiza gasaba guhitamo, nubwo agakiza gasaba kwiyegurira Imana, ahari ku bushobozi bwa kimuntu ntabwo ushobora kumesha agakiza gakomotse ku Mana. Ijambo ry'Imana ritubwira iki? Ritubwira ko nibyo umuntu agerageza gukora, nibyo umuntu agerageza gukora bikuye mu mbaraga ze za kimuntu, ibyo bimeze nk'ubushwambagara. Reka dusome muri Yesaya igice cya 64 umurongo wa 5. Hari amagambo akomeye cyane ahari. Haranditse ngo: kuko twese twahindutse abanduye, kandi nibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bifite ibizinga. Twese turaba nk'ibibabi, kandi gukiranuka kwacu kudutwara nk'umuyaga. Bibiliya irasobanutse cyane. Kuko twese twanduye, twahindutse abanduye, kandi nibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bufite ikizinga. Kugeza wanditse ngo twese turaba nk'ibibabi, kandi gukiranirwa kwacu kudutwara nk'umuyaga. Iri jambo rigaragaza ko nibyo umuntu agerageza gukora bikwiye mu mbaraga ze imbere y'Imana ni nk'ubushwambagara ndetse bufite ibizinga. Mbese urumva ibyo byakwemerwa imbere y'Imana ku rwego bishobora guhesha umuntu agakiza? Muri iki gihe ubona ko abantu bari gukora ibishoboka byose ngahari Imana barebe ko bameze neza, baratanga imfashanyo zitandukanye. Ahari bumva agakiza kazaturuka ku mfashanyo, ku mirimo runaka bakora, bakumva hari Imana izemera iyo mirimo. Niba umuntu wavukiye mu cyaha avuka afite ikibazo cy'icyaha, kandi n'imirimo yose agerageza gukora ibiriho kasha y'icyaha, ntishoborwa kwemerwa n'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana iyo dusomye neza mu itangiriro tubona Adamu na Eva bakimara gukora icyaha. Ibyanditswe byarabivuga yuko ubwiza bw'Imana bwabavuyeho bakabona bambaye ubusa. Ikintu gikomeye bamaze kubona bambaye ubusa, barigeragereje no baravuze ati natwe twakwiyambika burya. Nuko bahita badoda ibibabi by'ibi by'imitini, badoda ibibabi bahita biyambika nyine kugira ngo nabo berekane ko hari icyo bashobora. Nyamara ibyo bibabi izuba ryarabikubise birashwanyagurika babona bambaye ubusa. Urumva, reka mbabwire, ibi hari icyo byashushanyaga. Ubwiza bw'Imana bwari bwagiye kubw'igicumuro. Uko ni kubwiza bw'Imana bwavuye umuntu bwavuye mu muntu kubw'icyaha. Kandi Adamu na Eva ntibabashaga kwiyambika kugeza igihe Imana yabahaye umwambaro. Bivuze yuko nk'uko Adamu na Eva bagerageje kwiyambika nyamara bikanga, uko ni ko abantu bihangira gukiranuka. Ibiriya ivuga yuko kwihangira gukiranuka kuva mu mbaraga za kimuntu, uko kudashobora rwose kwambika ubwambure bw'umutima bwazanywe no gucumura. Uko niko byagenze kuri Adamu na Eva. Bariyambitse bagerageza bidodera ibicocero, ariko ntibyigeze bibambika. Kugeza igihe umwambaro wakomotse ku Mana, ijambo ry'Imana rigaragaza neza yuko ngo Uwiteka ku murongo mu gice cya 3 ku murongo wa 21, Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'imu irayibambika. Imu zaturutse ku itungo ryari ryapfuye, birumvikana. Ibyo rero birasobanutse cyane, byashushanyaga urupfu rwa Kristo, ko mu rupfu rwa Kristo hambagombaga guturuka umwambaro wo gukiranuka wo kwambika cyangwa se gutwikira ubwambure bwa Adamu, cyangwa se ubwambure bw'umunyabyaha bwazanywe n'icyaha. Nshuti rero muvandimwe, ibyo byarengurizaga ku rupfu rwa Kristo, ntama w'Imana uzapfa kugira ngo binyuze mu rupfu rwe duhabwe gukiranuka kwe nk'umwambaro. Nyamara muri iki gihe mbabwize ukuri bavandimwe, abantu bamaze gutana icyo cyerekezo cy'ijambo ry'Imana. Abantu banze kwizera Yesu Kristo ngo abashoboze gukiranuka, banze kwizera Yesu Kristo ngo abashoboze gukora ibyo Imana ishaka, abantu barigeragereza cyane. Abantu barabwira Imana baterega burya natwe hari icyo dushoboye, ati Imana rega natwe twagira icyo twakora, si wowe wenyine waduha gukiranuka, natwe twakwigeragereza. Nyamara reka mbabwire bavandimwe, ubwo ni ubushwambagara, ntibushobora kubambika, kandi ibyo ntibishobora kwemerwa mu maso y'Imana. Amaherezo ni ukurimbuka, kandi nta n'amahoro y'umutima bizahaba bikora. Abaroma igice cya 3 umurongo wa 23 hari amagambo ari kandi y'ingenzi ngira ngo tuzirikane aboneka kuri uwo murongo. Ni amagambo akomeye cyane. Igice cya 3 umurongo wa 23 kugeza 26 haranditse ngo: kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Uyu murongo uravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira iki? Ubwiza bw'Imana, niko uyu murongo uvuga. Ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo.
Biravuga ngo abantu bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Iyo birivuze bose ntagiro banura. Ivuze abayobozi bo ku isi, abategetsi bo ku isi, abaciriritse, abakene n'abakomeye, abantu bose bari ku isi bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Yaba ari ababayeho mbere na Kristo ndetse n'ababayeho nyuma ye bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Ubwo birumvikana, niba barakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, bisobanuye ko n'imirimo yabo idashobora kwemerwa imbere y'Imana. Ahubwo utarakoze icyaha agashikira ubwiza bw'Imana, uwo niwe muvugizi w'abantu, kandi niwe imirimo ishobora kwemerwa, kandi binyuze muri uwo nibwo abantu bashobora kubona agakiza. Bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'iki bw'Imana, n'abita ba nyiri ubutungane bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Muri iki gihe ku isi hari abita ba nyiri ubutungane, hari abantu ku isi bashaka kwitwa Imana, bashaka kwitwa nk'aho ari bo soko y'ubutungane, kandi ari abantu bapfa, ari abantu basonza bakarya nk'uko dusonza, ari abantu bagira iherezo bavandimwe. Mu nyumvira aho umuntu ageze, biravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ubwo rero ubakeneye ubazamura akabashyikiriza, akabageza ubazamura akabageza mu bwiza bw'Imana. Bakeneye ubufasha, bakeneye umufasha, bakeneye umukiza, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Umurongo rero 24 uravuga ngo ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana, ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu, uwo wenyine gucungurwa kuboneka muri we nicyo gisubizo gishobora gukemura ubuhanya bwa muntu bw'iby'umwuka bw'umutima. Ijambo ry'Imana ravuga ngo Yesu Kristo niwe Imana yashyizeho kuimpongano wizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe, ahubwo ubwo Imana yabyihanganiraga, kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngibikiranuka kandi tsindishiriza uwizeye Yesu. Bibiliya ivuga ngo niwe Imana yashyizeho kuimpongano y'uwizera amaraso ye. Yesu niwe mpongano y'ibyaha bya buri wese umwizera, nshuti. Niwe gisubizo cy'ikibazo cy'icyaha, niwe mpongano y'ibyaha byacu, niwe wenyine ushobora kudushoboza gukiranuka no kumvira iby'Imana isaba. Bavandimwe, ntitugomba kwiringira imirimo yacu, tugomba kwiringira Yesu, we soko y'imbaraga zigeze umuntu cyangwa zibashisha umuntu kukumvira ubushake bw'Imana. Bireba ngo niwe mpongano y'ibyaha byacu, bivuze ko ibyaha twakoze bishobora guhanagurwa n'igitambo cye. Amaraso yatumeneye Karuvari niwe nyine ashobora guhanagura ibyaha byacu. Niwe mpongano byacu, niwe watambwe kubw'ibyaha byacu, kugira ngo niwe wagiye mu cyimbo cyacu apfurupfu twari gupfa. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Niwe Imana yashyizeho kuimpongano y'uwizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ubwo Imana yabyihanganiraga. Mbere yuko Kristo aza gupfira mu isi, kandi bikure kugira ngo no muri iki gihe nyuma yuko Kristo agiye mu ijuru yerekane gukiranuka kwayo ngibikiranuka kandi tsindishiriza uwizeye Yesu. Aya magambo agaragaza neza yuko urupfu rwa Kristo, Yesu Kristo yapfiriye ababayeho nyuma ye, mbere ye ndetse n'ababayeho nyuma ye, nyuma y'urupfu rwe, ababayeho nyuma mbere y'urupfu rwa Kristo na nyuma y'urupfu rwe, bose batsindishirizwa n'iyi mpongano y'ibyaha by'abantu ari we Yesu Kristo. Kandi ibi bintu bigaragaza ukwihangana kw'Imana, kuko Imana yihanganiye isi ya mbere ntiyirimbure ngo irimbure burundu, ahubwo ikihanganira abantu kugeza ubwo umucunguzi yaza akabapfira. Kandi natwe muri iki gihe ubuntu bw'Imana burushaho kugaragara binyuze mu kwizera Yesu, umunyabyaha abasha guhabwa imbabazi ibyaha bye kandi agahabwa imbaraga zimubasha gutsinda icyaha. Nshuti, ibi birihutirwa ko buri muntu wese amenye ko agakiza kamanirwa mu mucunguzi muri Kristo Yesu, kandi birihutirwa kugira ngo umunyabyaha atarimbuka, ibirihutirwa mbere y'uko imbabazi zikurwa ku isi. Rero dukwiriye ko tumenya isoko y'agakiza kacu. Iyo dusomye amagambo ari muri Yohana 20:29 yanditse ngo ngo intama y'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Aya ni amagambo Yohana yivugiye avuga ati dore intama y'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Iryo jambo rirakomeye cyane, rigaragaza neza yuko Yesu ari we ntama y'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Iyo birivuze abari mu isi ni irobanura, babe abasilamu, babe abasenga mu madini ya gakondo, nibatizera Yesu ntabwo ibyaha byabo bizahanagurwa. Abari mu isi ntitaye ku idini basengeramo bakwiriye kumenya ko ibyaha byabo bikurwaho na ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Baba bakomeye n'aboroheje ntitaye ku mubare w'amafaranga bafite yamaze guhinduka nk'ikigirwamana mu maso y'abantu. Reka mbabwize ukuri bavandimwe,
abantu batizera ntama w'Imana ushobora gukuraho ibyaha byabo bazarimbuka, nyamara Imana yaratanze uburyo bwose bwo gukiriramo. Abantu nibiringira imirimo yabo bakiringira ibishobora kuva muri bo bazarimbuka. Nibizere Yesu muri kavandimwe uri kumva iki cyigisho, ndakurarikira kwizera Yesu we mpungano y'ibyaha byawe. Rero kubw'ibyo rero ijambo ry'Imana ritubwira amagambo akomeye, ritubwiye ko bose bakoze ibyaha kandi ibyaha no kwica amategeko y'Imana. Birumvikana rero yuko amategeko yishwe anganya agaciro na nyirayo. Ijambo ry'Imana ritwereka ko amategeko y'Imana anganya agaciro n'Imana ubwayo. Amategeko y'Imana anganya agaciro na nyirayo, anganya agaciro n'Imana ubwayo. Kubw'ibyo rero urupfu rwa nyir'amategeko nirwo rwagombaga kuba impongano y'uwisha amategeko. Si imirimo y'umuntu, si ibivuye mu mirimo y'umuntu, si n'ikindi kintu cyose icyo ari cyo cyose, ahubwo urupfu rwa nyir'amategeko nirwo rwagombaga kujya mu cyimbo cy'uwisha amategeko, kuko amategeko afite agaciro kangana na nyirayo. Niyo mpamvu na marayika ubwe atashoboraga gucungura umuntu, kuko umuntu ari uw'agaciro cyane mu maso y'Imana, kandi n'itegeko ryishwe rikaba ari iry'agaciro gakomeye. Kandi kuko nyine umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana, urupfu rw'umuremyi nirwo rwonyine rwashoboraga gucungura ikiremwa, amaroso y'ikiremwa ntigombaga gucungura ikindi kiremwa. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo itorero ntiryaguzwa amaraso y'ikiremwa, ahubwo ryaguzwa amaraso y'Imana. Nk'uko tubona mu byakozwe n'ibishyima 20:28 haranditse ngo mwirinde ubwanyu, murunde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana ryaguze amaraso yayo. Dushingiye kuri uyu murongo, itorero ry'Imana ryaguzwa amaraso y'iki? Y'Imana. Ryaguzwa amaraso y'Imana, si amaraso ya marayika, si amaraso, si ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Itorero ryaguzwa amaraso y'Imana. Kandi muri Timoteyo handitse amagambo akomeye ngo si ugushidikanya ubwira bw'Imana burakomeye cyane. Imana kwerekanwa ifite umubiri, ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka, ikabonwa n'abamarayika, ikamamazwa mu banyamahanga, ikizerwa mu isi, ikazamurwa igahabwa ubwiza. Ushingiye kuri uyu murongo, Imana yambaye umubiri none yaje mu isi ipfira umunyabyaha kugira ngo abone agakiza. Mbega urukundo rw'Imana rukomeye, mbega uburyo Imana yaje gushaka umunyabyaha. Aha ni amagambo akomeye cyane. Ijambo ry'Imana rivuga neza yuko Yesu yaje mu isi aje gushaka umunyabyaha wazimiye. Luka 5:31 yaranditse ngo Yesu arabasubiza ati, abazima se bakwiriye umuvuzi keretse abarwayi? Sinazanywe no guhamagara abakiranutsi keretse abanyabyaha. Amagambo akomeye cyane. Yesu yazanywe mu isi no gushaka abanyabyaha, nago yazanywe no gushaka abakiranutsi. Mbese niba Yesu aricyo cyamuvanye mu butware n'ubushobozi bwe bukomeye mu cyubahiro cy'ubumana akaza mu isi kugira ngo apfire umunyabyaha, mbega uburyo kumusaba kudukiza ari ukorosora uwabyukaga. Gusaba Yesu gukira ni ukorosora uwabyukaga, ni ugusaba ushaka kuguha, ni ugusaba uwifuza kuguha. Bivuze ko Yesu yifuza guha abantu agakiza, kandi niba bishaka bakarambura ikiganza cyo kwizera Kristo Yesu yiteguye kubahaza ibyiza bikomoka mu agakiza ke. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo, niyo mpamvu dushingiye kuri uyu murongo, ntabwo agasigiza agashingira ku kwirebaho, ahubwo agashingira ku gutumbira umukiza. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uko Imana akunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko tuyisama mu Efeso igice cyaho cya 2:8-9 aranitse ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo n'impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Iki ijambo ry'Imana rivuga ntibyavuye ku mirimo yanyu, twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, si imirimo. Bavandimwe, biratangaje kubona muri iki gihe hari amadini yigisha abantu ko bashobora gukizwa n'imirimo, bashobora no gukizwa no kwiyuha kuya kwabo. Ibyo twabisomye ntaho bishobora kugeza umuntu. Biravuga ngo mwakijwe n'umuntu wo kwizera, ntibyavuye ku mirimo yanyu. Nk'uko tubisomye mu Efeso cyo cya 2:8-9, mwakijwe n'umuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo n'impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Ntabwo rero agakiza kacu gakomoka ku byo dukora. Imirimo yacu yandujwe n'icyaha, kandi ikiremwa muntu cyose cyakoze icyaha n'icyakikira gukiranuka kw'Imana. Niyo mpamvu imirimo y'ikiremwa muntu idashobora kwemerwa mu maso y'Imana. Ahubwo utarakoze icyaha, uwabaye mwitsa akanesha icyaha kandi akagitsinda, uwo wenyine niwe ushobora gusabira abantu, kandi uwo wenyine binyuze muri we
nibwo agakiza ka muntu gashobora kugerwaho. Uwo twabonye waje mu isi yambo mubiri, ijambo ry'Imana yatubwiye ngo itororo ryaguzwe amaraso y'Imana. Tito igice cya gatatu umurongo wa gatanu kugeza ku gatandatu aranditse ngo iradukiza itabitewe n'imirimo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa no kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no guhindurwa bashya n'umwuka wera uwo yahaye Yesu umukiza wacu kuducuncumuriraho cyane. Dushingiye rero kuri aya magambo, ntabwo umuntu akizwa n'imirimo ya muntu, n'ukuri imirimo ya muntu ntishobora kwemerwa mu maso y'Imana nk'ishingiro cyangwa se nk'ishobora kumuhesha agakiza, ndetse usibye n'imirimo y'umuntu n'imirimo ya marayika ntishobora guhesha umuntu agakiza. Amaraso y'Imana, Imana muntu yaje mu isi yambaye umubiri igapfirikirwa muntu, impongano yatanzwe na Kristo Yesu we waretse icyubahiro cy'Imana kaza gupfira umuntu, niyo yonyine ishobora guhesha umuntu agakiza binyuze mu kwizera Yesu, nibwo agakiza gashoboka. Biratangaje cyane kubona hari amadini igisha ko umuntu ashobora gukizwa kubw'imirimo. Iyo dusomye muri Bibiliya ntagatifu dusoma irimo kintu gikomeye cyane. Mu gitabo cyitwa Tobiya, iki ni igitabo kiri mu bitabo bya Apocrypha. Mbese ibitabo bya Apocrypha byakomotse he? Iyo dusomye neza turabanza tukamenya aho ibitabo bya Apocrypha byakomotse. Bavandimwe, ntabwo tugomba gutwarwa nk'impumyi, ahubwo tugomba kumenya neza icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ntidukwiriye kwemera kugenda nk'impumyi, ahubwo dukwiriye kumenya neza. Tubona neza ko amahame menshi y'abagatulika ashingirwa mu nyandiko za agnostic cyangwa se z'abanostics n'iza Apocrypha. Apocrypha ni ibitabo byemerwa na Kiliziya Gatulika ko ari ibyera kandi biri muri Bibiliya, kandi ibyo bitabo biri muri ntagatifu. Ni ibitabo biri muri ntagatifu byemerwa ko ari ibyera. Mbese ibyo bitabo byaturutse he? Ibyo bitabo bishingiye ku myuka yo kuvugana n'abapfuye, kandi ibyo bitabo birimo amahame y'ibanga, amayobera ashobora gusobanurwa gusa n'abamurikiwe. Inteko ya Trent ivuga kuri Apocrypha, iyo nteko yatanze itegeko rigira riti. Iyi nteko ya Trent niyo yemeje ibyo bitabo nk'ibitabo bigomba gukoreshwa muri Bibiliya ntagatifu. Haranditse ngo, ukuntu banditse mu nteko ya Trent, baranditse ngo inyigisho zose ziri muri ibi bitabo byera n'amagambo yose abirimo nk'uko yigishwa na Kiliziya Gatulika, nk'uko yigishwa na Kiliziya Gatulika ndetse n'uko yanditswe mu ngira y'Ibiraya y'Ikilatini yitwa Vulgate, umuntu wese utazayemera cyangwa ngo ayashyigikire akwiriye gucirwaho iteka. Byemejwe mu nteko ya Trent ya kane. Izi nyandiko ntabwo zigeze ziba mu bitabo byera by'amategeko byanditswe na Mose, kuko bihakana Bibiliya nk'uko tugiye kubibona mu ngingo enye zikurikira. Ibi bitabo bihakana Bibiliya kandi byigishwa ko umuntu ashobora gukizwa n'imirimo, ndetse muri ibi bitabo ubwabyo harimo umuco wo kuraguza mubi. Icyo nshaka ko twirebera namwe mu magambo yo gukizwa n'imirimo yanditse muri ibi bitabo nk'igitabo cya Tobiya. Ibi ni ibitabo byongerewe mu nyamara mu by'ukuri ni biri muri bira y'umwimerere y'igihe burayo. Ibi ni ibitabo Kiliziya Gatulika ubwayo yongereyemo. Ni ibi bitabo byanditswe binyuze mu kumurikirwa n'imyuka, navuga ngo ni y'abadayimoni, imyuka y'abadayimoni. Iyo dusomye ku murongo wa cyenda wa Tobi igice cya cumi na kabiri, ku murongo wa cyenda handitsemo ijambo ry'ikinyoma rivuga ngo imfashanyo igobotora umuntu mu rupfu ikamukiza. Imfashanyo igobotora umuntu mu rupfu ikamukiza icyitwa icyaha cyose, kandi n'abayitanga bagapfa bisaziye. Mbega amagambo y'ikinyoma! Mbese abantu bashobora gukizwa n'imfashanyo batanga? Niba abantu bashobora gukizwa n'imfashanyo, rero ntabwo bakeneye umukiza? Ubwo ahubwo buri muntu wese yari akwiye gutanga imfashanyo zose ashoboye atiriwe yizera Yesu. Iyi ngingo iri muri iki gitabo irapfuye. Ibi bitabo byose bya Tobiya uzabisangamo n'izindi ngingo nyinshi zipfuye zinyuranya n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ntabwo rero ari ibitabo by'ukuri, ni ibitabo byuzuyemo ibinyoma gusa. Dukwiriye kureba icyo Bibiliya ivuga, dukwiye kwiga icyo yigisha, kandi icyo dukwiriye gukurikira. Ntabwo umuntu akizwa n'imirimo ye, ahubwo umuntu akizwa no kwizera Yesu. Nshuti muvandimwe, ikintu gikomeye cyane, iyo dusomye ijambo ry'Imana bidushira neza yuko Yesu Kristo ari we muhangano y'ibyaha. Twasomye amagambo akomeye cyane ashyigikira ibyo, ariko muri Timoteyo igice cyaho cya kabiri, reka tuhasome ku murongo waho wa gatanu, hari amagambo akomeye ngo kuko hari Imana imwe kandi hari umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu ari we Yesu Kristo. Uyu murongo ushura neza yuko hari Imana imwe kandi umuhuza w'Imana n'abantu ni Yesu. Bivuze yuko inyoko muntu nta wundi muhuza uzagira, umuhuza w'Imana n'abantu ubwe ninde? Ni Yesu. Dushingiye kuri uyu murongo, Kiliziya Gatulika rero yavanyeho ubuhuza bwa Kristo. Igitambo cya Kristo cyarasuzuguwe ndetse kirangizwa cyane
kugeza ubwo Kristo Yesu asimbujwa abandi. Kiliziya Gatolika yafashe icyubahiro cya Kristo Yesu igiha Mariya ndetse n'abatagatifu. Ibyo ngibyo ni ibinyoma bavandimwe, Kristo yenyine n'ubonerwa amagakiza. Abantu Yesu Bibiliya itwigishe neza yuko Kristo Yesu ari we muhuza wacu imbere y'Imana, kandi ari udusabira nk'uko tumaze kubisoma muri Timoteyo yuko dufite umuhuza, hari umuhuza umwe w'Imana n'abantu, kandi nawe ni umuntu, ni we Yesu Kristo. Dushingiye ku ijambo ry'Imana, umuhuza umwe w'Imana n'abantu ni Kristo. Nta wundi jambo biravuga ngo hari umuhuza umwe. Ubwo abandi bahuza n'abahuza batarabukuri, n'abahuza b'ibinyoma. Abandi ubwo n'abandi bazanwa ku ruhande kugira ngo ibitekerezo by'abantu biyobye byerekire kubashobora kuba aho badashobora kubonera agakiza. Iyo dusomye ijambo ry'Imana rivuga amagambo akomeye cyane, kuko ibyanditswe byera bigaragaza. Rivuga yu amagambo akomeye muri rwambere rwa Yohanesha ya kabiri umurongo wa mbere: bana banjye bato, mbandikiye ibyo kugira ngo mudakore icyaha. Icyakora ntihagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese, ari we Yesu Kristo ukiranuka. Dushingiye kuri aya magambo, Yesu niwe murengezi w'ikiremwa muntu. Mu yandi magambo, niwe urengera ikiremwa muntu imbere y'Imana, niwe ugisabira, niwe murengezi wacu imbere y'iki y'Imana. Nta wundi murengezi dufite, ni Kristo Yesu wenyine. Ijambo ry'Imana mu Heburayo igice cya karindwi umurongo waho wa 25 atubwira, atwereka neza ko Kristo wenyine ari we udusabira imbere y'Imana. Haranditse ngo nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe, kuko ahoraho iteka ngo abasabire. Binyuze muri uyu murongo tubona ko Kristo Yesu ari we ubasha gusabira ikiremwa muntu. Nta wundi ubasha kugisabira, niwe uri imbere y'Imana, niwe ubasha gusabira, ahoraho iteka ngo abasabire. Ndetse ijambo ry'Imana rigaragaza neza yuko Kristo Yesu ari we gitambo gishyitse, ko nta kindi gitambo gishobora kuboneka, nk'uko tubisaba mu gice cya 10 cy'Abaheburayo umurongo wa 10 yaranditse ngo uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubeshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bihagije iteka. Kandi ku murongo wa 14 yaranditse ngo kuko abezwa yabatunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose. Dushingiye kuri iyi mirongo, Yesu Kristo niwe muhuza, niwe mpongano y'ibyaha by'abantu, kandi yapfuye rimwe gusa ngo bibagije iteka, ntago Yesu azongera gupfa. Igitangaje Kiliziya Gatolika igira iby'ibitambo bya misa, aho Kristo iteka bahora bamutamba mu gitambo cya misa. Tugiye kubisoma, babyandikiye ubwabo mu bitabo byabo, nyamara ubwabo reka mabwire bavandimwe, ntibikwiriye ntibikwiriye ni gusebya Kristo. Amagambo akomeye cyane iyo dusomye mu gitabo Ecatological Icon of the Church mu ngingo yacyo ya 972 muri gategisi mu itorero Gatolika haravuga ngo, mwumve amagambo akomeye cyane ukuntu avuga ngo, nyuma yo kuvuga ku itorero n'inkomoko yaryo, intego n'inshingano yaryo, ntabwo twagira icyo tugeraho tutishingikirize kuri Mariya. Aya ni amagambo abagatolika ubwabo bivugiye muri icyo gitabo cyabo. Muri we twitegereza neza tugasobanukirwa n'iki itorero ari cyo uyu munsi. Bavuga ko muri Mariya, iyo tubinyuze muri Mariya ni itorero risobanuka, ariko ibyo birihe mu ijambo ry'Imana cyuti. Ibyo byanditse he? Birivuga yuko Yesu Kristo ari we torero, kandi yuko abagize itorero ari ingingo z'umubiri we. Iki ni ikinyoma nagugiye ni ijambo ry'Imana. Muri we ngo twitegereza neza tugasobanukirwa n'iki itorero ari ryo uyu munsi wa none. Binyuze mu mayobera no mu migenzo, kandi binyuze muri we niho hasohorezwa urugendo rw'abizera. Bavuga ko urugendo rw'abizera rusohorezwa muri Mariya. Nibaze bavandimwe, ijambo ry'Imana rivuga neza yuko uri muri Kristo Yesu agomba kugenda nk'uko yagendaga. Biregaragaza neza yuko abari muri Kristo Yesu nateka bazacirwaho. Nta urugendo rw'abizera ruri muri Mariya, urugendo rw'abizera ruri muri Yesu. Nta murongo wo muri Bibiliya ugaragaza ko urugendo rw'abizera ruri muri Mariya. Iki nacyo ni ikinyoma. Baranditse ngo aho niho ikuzo ry'ubutatu bwera rigaragarizwa mu gushyira hamwe abatagatifu bose ngo itorero rifite agaciro, kuko riyobowe na nyina w'Imana. Aha bafashe icyubahiro cy'Umwana cyose bagiye Mariya. Reka mbabwire, bagaragaza urukundo Kristo, bagaragaza Mariya ibigwi Yesu Kristo atigeze amuvugaho, nkaho barusha Yesu Kristo kumukunda. Ibigwi bagaragaza kuri Mariya ntabwo Yesu Kristo yigeze abigaragaza. Mbese abantu bakunda Mariya kuruta Yesu, kandi yari nyina. Igihe Yesu bamubazaga bati ahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonyeje, mbese yabwiye abantu nguki? Yarababwiye ngo ahirwa uwitondera ijambo ry'Imana. Ntabwo Yesu yigeze ashyira hejuru Mariya ngo ahite ababwira ati arakomeye, ni icyubahiro cy'ubumana. Hoya, Yesu yarababwiye ati ahirwa uwitondera ijambo ry'Imana, bivuze ko Mariya nawe yasabwaga kwitondera icyo ijambo ry'Imana rivuga no kwizera Umucunguzi.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo iki igihe bazaga kureba Yesu bakamubwira ati nyoko nasobara gushaka Yesu bwabwiye abantu ngo data na mama nabumvira ijambo ry'Imana bakaryubahiriza. Aya magambo Yesu yarazi bizabaho, yarazi ko ibinyoma byo kwerereza Maria bizakwira isi bimeze nka virusi igenda icengera mu bitekerezo by'abantu kandi bigahinduka ingingo ikomeye ikura abantu ku mahame igakura abantu ku muhuza nyakuri ari we Kristo Yesu, ku murengezi nyakuri. Bafashe ubuhuza bwose, inshingano zose za Kristo Yesu bazitirira Maria. Ibi ni ibinyoma Kiliziya Gatolika yifashishije Maria, yifashishije umuntu usanga ari ingenzi mu byanditswe byera kugira ngo ihimbe ibinyoma maze itware abantu benshi mu buyobe bwayo. Mu gitabo cyitwa ngo tubibona mu gitabo cyitwa Thunder of Justice, igika kivuga kuri Maria mu gihe cyacu hari amagambo avuga ngo umuhanuzikazi wo muri ibihe biheruka, Maria mutagatifu, nyina w'itorero, Maria nka Eva mushya, umwamikazi w'ijuru n'isi, kandi akaba n'umwamikazi w'amahoro, uwagiye mu ijuru, umwamikazi wa Rozari itunganye, umwamikazi kandi akaba n'umubyeyi w'imiryango, Maria nk'umucunguzikazi n'umuhanuzikazi, umuvugizi, umuyobozi w'ibihugu byacu byose, niwe mugeye isezerano rishya, kandi akaba nyina wategereje kugaruka kwa Kristo bose. Ibi byanditse mu ijambo ry'Imana. Mu yandi magambo, bafashe inshingano zose n'ibiranga Kristo byose barangije babyitirira Maria. Ibi ngibi ntaho biri mu ijambo ry'Imana, nta n'umusimbura. Biri bavuga ngo hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, ni Yesu. Kuko twayasomye muri Timoteyo 2:5, kuko hariho Imana imwe kandi hari umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu ari we Yesu Kristo. Niko ijambo ry'Imana rigisha. Iyo dusomye nkuko twabisomye mu rwambere rwa Yohana 2:2 handitse ngo bana banjye bato mbandikiye ibyo kugira ngo mudakore icyaha. Icyakora ntihagire umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese ari we Yesu Kristo ukiranuka. Dushingiye kuri aya magambo rero, umurengezi w'abantu ni Kristo, si Maria. Umuhuza abantu n'umwe, ntabwo biri vugwa kabiri, ni Kristo Yesu. Ubwo rero abandi bahuza Kiliziya Gatolika igenda izana, ibyo birinyuranye n'inyigisho z'ijambo ry'Imana kandi ni ibinyoma. Ntidukwiriye kwemera ibyo bintu habe na gato. Bibiliya ivuga amagambo akomeye cyane byakozwe n'intumwa, igice cya 12:12 haranditse ngo kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryaha abantu dukwiriye gukirizwamo. Nkuko mu byakozwe n'intumwa bivuga, nta rindi zina, si izina rya Maria, si izina ry'umutagatifu uwo ari we wese, izina rya nta wundi agakiza k'abantu bashobora kubonerwa muretse Yesu wenyine. Ariko bavandimwe, tureke ibyanditswe byera, tuyoboke ibinyoma, kandi dufite ijambo ry'Imana mu biganza byacu. Birababaje cyane kubona abantu baramaze guta umurage w'ingenzi ukomeye barazwe n'Imana, ijambo ry'Imana rikomere duhishurira ukuri, maze bakemera ibinyoma by'ibihimbano bya Kiliziya Gatolika, ibinyoma bidahwitse. Yesu wenyine niwe mukiza w'abantu, dushingiye kuri aya magambo ari mu ijambo ry'Imana. Kiliziya Gatolika yakoresheje intwaro zikomeye cyane, yifashishije uburyo bwose kugira ngo iki kinyoma kijye hirya no hino, amayereko y'ibinyoma yagiye yigaragariza abantu. Reka mbabwire, iyereko uko ryaba rimeze kose, niba rinyuranye n'ubushake, niba rinyuranye n'ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana ryo risuzuma amayerekwa, niryo risuzuma inyigisho zose ziva zikagera. Inyigisho zose zinyuranye n'ijambo ry'Imana ntizikwiriye kwemerwa kandi ni ibinyoma. Muvandimwe, n'udashikama ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana uzayoba. Ikindi Kiliziya Gatolika yakoze, Yesu Kristo bahora bamutamba iteka. Nk'uko twabisomye, Kristo Yesu ahora atambwa buri munsi, bivuga yuko yapfuye rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka ryose. Ntabwo umwami nizera ari umwami uhora upfa, ntabwo Yesu Kristo ari wa ahora atambwa buri munsi. Wese we Kristo Yesu twizera, Kristo Yesu wacu yarazutse kandi ari mu ijuru, ari kudusabira, ari iburyo bwa Data wa twese. Kuko twasomye amagambo mu Baheburayo, Kristo Yesu ari iburyo bwa Data wa twese, ari kudusabira. Uwo niwe ijambo ry'Imana rivuga. Ariko Kiliziya Gatolika yahimba ibyo binyoma bikomeye, ibinyoma bigaragaza neza yuko Yesu Kristo igitambo cya Kristo kidahagije, ahubwo umusasaridoti ahora atamba Yesu Kristo iteka mu gitambo cya misa. Nyamara ibyo ntibikwiriye, ni ibinyoma. Iyo dusomye amagambo Kiliziya Gatolika ubwayo yiyandikiye, yanditse amagambo akomeye avuga ngo Kiliziya yatangiye kwigisha ko igitambo cya Kristo kidahagije kugira ngo umuntu ababarirwe icyaha n'igihano cyacyo, maze Kiliziya itangiza inyigisho ya penitensiya n'indulgensiya. Izi zari inzira zo gukurwaho igihano cy'icyaha. Reka ubusobanuro
buri muri gategisimu y'abagaturika tuburebe reka tuburebe n'ubusobanuro mu gategisimu akiriza gaturika aho banditse ngo bavuze ngo ikibazo ese penitensia ni iki ngigisubizo ngo penitensia isobanuye amasengesho y'ibikorwa byiza nkuko bigenwa n'umupadiri mu kwicuza ngibyo bikorwa kugira ngo bibe bihagije kutweza hibya bavandimwe ni ugukizwa gushingiye ku mirimo birivuga ngo twakijwe n'umuntu ko kwizera nibyavuye ku mirimo iki ni ikinyoma barangira abaza ngo ni icyegihano cy'icyaha gikurwaho n'isakramento ya penitensia ngigisubizo ngigihano cy'iteka cy'icyaha gikurwaho n'isakramento ya penitensia byibuka ko mu bintu mu gihe gisakramento ya penitensia umuntu avuga ibyaha bye padiri akamubwira ngo ndakubabariye na magambo vugwa mu kiratini nge gota busorova picatis twisi na magambo bavuga bakavuga padiri akabwa akabari uvuga ngo ndakubabariye umuntu upfa bavandimwe umuntu upfa kabora ngo ndakubabariye nibaze bavandimwe umuntu bibiliya iravuga ngo ivuga yuko kwigerezaho kubabarira ibyaha kandi uri umuntu ibyo ubwabyo bingana no gutuka imana ntaga ijambo rye nta muntu wemeye kubabarira undi ayo magambo yanditse mu gice cya gatanu cyaruka aho Yesu Kristo yababariraga ibyaha umuntu maze abafarisayo batari basobanukiwe ubumana bwa Kristo bakamubwira bati ibyo ni ugutuka imana nyamara Yesu yabwiye abafarisayo ko afite ububasha bwo kubabarira ibyaha kuko Yesu Kristo ni imana ibyo abafarisayo ntibari babisobanukiwe nyamara nta muntu ubumuntu ukuriye kubabarirwa ibyaha ntaga inshingano kubabarirwa ibyaha ari y'abapadiri inshingano yo kubabarira ibyaha ni ya Kristo ubwe iyo dusomye hepfo bakomeza bavuga ngo umugati na divayi ibuye yari itagatifu umupadiri nibyo bikenewe umugati na divayi ibuye yari itagatifu umupadiri nibyo bikenewe gusa kugira ngo igihe icyo ari cyo cyose ube uri mu mbaraga zo kuba wahamagara umwami mwikuzo mu magambo atunganye kugira ngo amanuke aze myisa aya ni amagambo bavuga agaragaza uburyo bongera gutamba Yesu niyo magambo tugiye gusoma bihamiriza ubwa buryo bahamagara isakaza mwisi bakamutamba bavandimwe mwumva ukuntu ari amagambo yo gutuka imana ateye ubwoba aya magambo aravuga ngo umugati na divayi ibuye ritagatifu umupadiri nibyo bikenewe gusa kugira ngo igihe icyo ari cyo cyose ube uri mu mbaraga zo kuba wahamagara umwami wikuzo mu magambo atunganye kugira ngo amanukaze mwisi umuheshe umugisha akanwa kawe umwakire mu biganza byawe umushyira mu kanwa kawe ndetse unamumanyagure umuhabizera muri icyo gihe abamarayika baba bari kumwe nawe igihe runaka ngo bamuhikuzo mu gihe abari gutambwa abamarayika bari kumwe nawe mu gihe runaka mu gihe ari gutambwa bigisha ko bahamagara Yesu Kristo akaza mu mugati kandi bakamutamba mundi bavandimwe na magambo biyandikiye amagambo biyandikiye mu bigitabo cyabo ayo magambo yanditswe mu gitabo kitwa ngo Sharaibe a priest umbese nshobora kuba umupadiri na magambo y'ibinyoma ya kiliziya gatulika agaragaza uburyo banyega Kristo n'uburyo bamukoba rwose bakomeza bavuga ngo nkuko byavuzwe na mutagatifu Bernardine wa Siena yavuze ko imbaraga z'umupadiri zirusha ubutware zirusha ubutware Bikira Mariya Mariya yazanye umwana w'Imana mu isi inshuro imwe gusa ariko umupadiri ashobora kumuzana buri munsi nta magambo bwabo wumva ukuntu bishyira hejuru bavuga ko buri munsi bazana Yesu mu mugati bakamuhamagaragaza mu mugati bakamumanyagura bakamurya bakamutamba nkuko yanditswe muri kiriya gitabo kitwa ngo Sharaibe a priest nta magambo agaragaza gutuka Imana amagambo atangaje cyane iyo umwanya wo kwezwa ugeze umutwa w'umupadiri ubucuritse mu gihe amagambo atari meza abamusohoka mu kanwa avuga ati uyu ni umubiri wanjye mu mucyo wihuse Uwiteka Nyiringabo yamanutse ava ku ntebe ye mu ntoki za padiri ntabwo bakiri umugati okaristiya iyo aba yashatse gutunganya ngahubwo uwo mupadiri aba yahindutse Melikisedeki w'amategeko mashya ufashe mu ntoki ze umuremyi we Bibiliya ivuga ko Yesu Kristo ari Melikisedeki musome igice cya karindwi cy'Abaheburayo handitse ko Kristo Yesu ari Melikisedeki kandi ko Melikisedeki ashushanya Yesu ubwo rero niba padiri abaye Melikisedeki ubwo padiri agiye mu cyimbo cya Kristo baranditse ngo abafashe mu biganza bye umuremyi we agiye kumutamba mwumve bavandimwe aya magambo bakomeza kuvuga yo gusebya Imana
ngabahindutse muri kisedeki ngo ufashe mu ntoki ze umuremyi we ngo umucumuzi n'umucamanza ngo ikindi kandi ngo ni amagambo yo kwezwa yongera kuvuga ngo aya ni amaraso yanjye ni amaho imana watambwe mu buryo bw'amayobera ku gitambo cy'ikaruvari ni kimwe n'uko atambwa kuri aritari. Aya magambo yanditse muri gitabo kitwa ngo shall I be a priest ni amagambo y'ibinyoma, amagambo adahuye n'ukuri ku ijambo ry'Imana agaragaza ko Kristo bongera bakamutamba ubwa kabiri kuba muhamagara akaza mu Yesu bamuhinduye. Uwa Yohana yavuze ngo simbasha no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Yohana yarivugiye ngo simbasha no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Yohana yarazi uwo Kristo ari we ku rwego yumvaga atabasha no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Nyamara abapadiri bagaragaza ubwibone mu magambo yabo akomeye yo gutuka Imana bavuga ko Kristo Yesu bamuzana akajya mu biganza byabo bakamumanyagura bakamutamba Yesu baramutamba buri munsi bamutamba niko bavuga. Ibyo ni inyigisho z'ibinyoma zizahora no kuri ijambo ry'Imana. Uko ni ugusuzugura Yesu ni ukumutesha agaciro kandi reka mbabwire nta kindi kizaviramo babyizera uretse guta umurongo bakareka igitambo cya Kristo. Reka aya magambo twongera tuyasome ni amagambo aboneka mu Heburayo igice cyaho cya cumi dusomye ku murongo wa cumi tugasoma no ku murongo wa cumi na kane haranditse ngo uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubihesheje n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusango bibihagije iteka. Ku murongo wa cumi na kane kuko abezwe batunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose. Yesu rero niwe gitambo cyatambwe niwe muhangano y'ibyaha by'abantu kugeza iteka ryose. Ndakurarikira kumwizera nshuti niwe kumwiyegurira niwe muhangano y'ibyaha byawe niwe agakiza kabonerwamo. Si imirimo yawe ntabwo yagukiza nta kindi wakora ngo ubone agakiza uretse kwizera Yesu wenyine. Ndakurarikira kumwizera no kumwiringira kandi Imana iravuga ngo kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wawe ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone ubugingo buhoraho. Amagambo ari mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cyaho cya gatanu haboneka amagambo meza avuga ngo umurongo wa cumi n'icyenda kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyabikibabara ibicumuro byabo kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Muri Kristo Yesu ni nk'Imana yiyungiye n'abari mu isi nta kindi cyungo nta handi wakongera kwiyunga kawe n'Imana kwabonekera ni muri Kristo Yesu wenyine. N'Imana yiyungiye n'abari mu isi ku murongo wa 21 kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhindiye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Kandi hejuru ku murongo wa 15 ni amagambo akomeye kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo bapfiriye akanabazukira. Yesu rero niwe muhangano y'ibyaha byawe. Ndakurarikira kumwizera no kumwiringira ndakurarikira ngo umwemere kandi umwizere ni wenyine wagukiza. Si Mariya s'abatagatifu abo ntago bagusabira Kristo Yesu wenyine niwe ugusabira. Si undi muntu uwo ari we wose si imirimo yawe yagukiza wakizwa na Yesu wenyine. Muvandimwe ndakurarikira kumwizera no kumwiyegurira mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Data tugushimiye amagambo twize turakwinginze mu mwuka wera atubashe kuyasobanukirwa no kuyumvira ku murongo wayo mu izina rya Yesu. Amen.